Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abakurikiye Kwizera Yesu TV turabasubije mwese mu izina rya Yesu Imana ibahimigisha tugeze mu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye kubona mu butumwa bwiza kuganirizwa na Mariko igice cya kabiri ku murongo wa 9 kugeza ya 12 reka dusome iri jambo mu izina rya Yesu icyoroshye ni ikihe ari ukubwira iki kirema nti ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa ari ukumubwira nti byuka wikorere ingobyi yawe utahe ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira icyo kirema ati ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe arabyuka yikorera ingobyi ye uwo mwanya asohokera imbere yabo nuko bose baratangara bahimbaza imana baravuga bati bene ibi ntabwo twigeze kubibona gusenga imana mwami yesu iri ni ijambo ryawe ndakwigeza kugira ngo uze udusobanure ibyo by'igikoresho cyawe gusa kandi ukora imirimo mu mitima y'abaryumva n'abazaryumva nyuma yambaje mu izina rya yesu amen aya magambo umutwe wayo uravuga ngo yesu akiza ikirema gihetswe n'abantu bane bari bakizanye bageze ku muryango w'inzu yesu yarimo yigishizamo imbere basanga abantu ni benshi babura ukuntu binjira mu muryango bazamura ingobyi irimo iki kirema bageze hejuru y'inzu barapfumura bakibarura imbere ya yesu kigeze imbere ya yesu muri iyo ngobyi nyine yesu arebye kwizera abo bantu bane bakizanye bafite aravuga ati wa kirema we mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe akivuga iri jambo gusa abanditsi imitima yabo ngo hazamo impaka hazamo gushidikanya hazamo kwitonganya hazamo ku mbese bapinga yesu ku buryo bukomeye cyane yesu abasoma mu mitima yabo abona ko barimo kwiburanya aravuga ati izo mpaka zose ni iziki ariko dusomye nonaha na icyo yesu yakomeje arababwira ati icyoroshye ni ikihe ni ukubwira iki kirema nti ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa ari ukumubwira nti byuka wikorere ingobyi yawe utahe urumva yesu amaze kubona nyine ko barimo kwibonanya mu mitima yabo ko bari kumupinga batamwemeye batashoboye kwemera ko yesu afite ubushobozi bwo kubabarira umuntu ibyaha yesu yavuze atese ko mvuze ko iki kirema kibabariye ibyaha ko nkibabariye ibyaha mu by'ukuri kuri mwebwe igikomeye ni ikihe ahangaha ndashaka gusobanura ibintu hari uko abantu babona ikibazo cyangwa se babona ibintu hari n'uko imana ibona ibintu bariya banditsi bo babonye ko yesu adafite ubushobozi bwo kubabarira umuntu ibyaha kuko abanditsi bavuga ngo yesu ntabwo ari imana niko bavugaga ku giti cyabo bati yesu ntabwo ari imana ntabwo afite ububasha bwo kubabarira umuntu ibyaha ariko nawe yesu avuga ati ibintu ni bibiri hari ukuba ikirema cyababarira ibyaha hari no kuba nagihagurutse ahangaha imbere y'amaso yanyu mukabibona n'amaso yanyu ko ngihagurukije kuko ntiwabishobora ari ukubabarira ibyaha ntimubishoboye ari no guhagurutsa ikirema ntimubishoboye
ariko ndababwira ati icyoroshye mu byukuri ni ikihe. Gitekereza ko abantu abanditsi uko babibonaga babonaga yuko mu by'ukuri igikomeye ari uguhagurutsa ikirema kigahaguruka imbere y'amaso yabo bakabona kigahagurutse kiragiye kiragenze kuko kuvuga ngo kubabarira abantu ibyaha umuntu uwo ari wese ashobora kuvuga ati nkubabariye ibyaha ntibifate nyine kuko nta bushobozi afite kuko ari umuntu ariko Yesu yavuze ati bibwiye ko ndi umuntu bibwiye ko nshobora kubabona umuntu ibyaha nkabivuga mu magambo gusa ntibige no mu bikorwa ariko ngiye gukora igitangaza imbere yabo kitakorwa n'umuntu uwo ari we wese nta kitakorwa n'umuntu n'umwe uretse Imana ngikora imbere y'amaso yabo none ibyo kuvuga ngo babarishyiremo ibyaha noneho ndebe icyo bari buvuge ikirema cye bahagurukanye imbere yabo ariyo ugihagurukije kuko barakizi benshi barakizi cyangwa se naho kiryamye mu ngobyi bari kubibona noneho ndebe barabyifatamo gute ko kigiye guhaguruka noneho Yesu arababwira ati icyoroshye ni ikihe ari ukubwira iki kirema nti ibyaha byawe urabibabariwe ubwo yiriya ndabivuze nyine koko gutyo cyangwa ari ukumubwira nti byuka wikorere ingobyi yawe utahe ubwo ni ibintu bibiri mbese Yesu yabashyize imbere ati cyane dore ko ntakivuze navuze ko mubabariye ibyaha mwabipinze noneho ngiye kugihagurutsa sasa imbere yanyu kandi ntimwabishobora noneho ndebe icyo muri buvuge ngo ariko nimumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira ikirema ati ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe imbere y'abanditsi imbere y'abantu bose baje aho ngaho bagiye kubarabona cya kirema cyaje mu ngobyi bagihetse ngo babona kirabyutse ngo kikorere ingobyi yacyo uwo mwanya ngo gisohokere imbere yabo ntawe kihishe ngo cyasohokeye imbere yabo cyabanyuze imbere cyagurutse bareba kinyura imbere yabo kigenda n'amaguru yacyo babyitegereza abese namaze kubabwira ati none se igikomeye ni iki mwavuze ngo mbabariye umuntu ibyaha ngo simbifitiye ubushobozi mu mitima yanyu mwampinze nibyo koko mwampinze ntimwemera ko ndi Imana ariko se noneho ikirema ko ngiye kugihagurutsa noneho murabigenza mute Yesu ati wakirema bati sha haguruka sha haguruka byuka ikirema kirabyuka kirabahagurukana imbere yabo bakitegereza babona giteye intambwe babona giteye indi babona giteye indi imbere yabo kirashinjagira rwose imbere yabo ingobyi cyayitaye aho ngaho rwose kinyura imbere yabo kidefira rwose kimeze neza n'amaguru yombi kimeze neza rwose babibona nuko ngo babonye ibyo ngibyo ngo bose baratangara bahimbaza Imana baravuga bati bene ibi ntabwo twigeze tubibona urumva ahubwo njye bavuga bati dukurikije ukuntu ibintu bigenze wa wundi twapingaga ngo si Imana mu by'ukuri noneho turembeye nijya bakavuga ati noneho turemeye tumenye ko Yesu kuko buryo ari Imana kuko kubabariye ibyaha yabivuze mu magambo tugira ngo wenda ntibifashe ariko noneho hakoze n'igitangaza hagurikije ikirema imbere yacu kiragiye turakibona kigenda kitunyuze imbere kigenda ahubwo njya bakavuga ati noneho mu by'ukuri turemeye twemeye ko Yesu ari Imana nta gushidikanya na kundi turayobotse turamwemeye tumwakiriye mu bugingo bwacu reka tumukurikire reka tumuyoboke ngo baratangaye cyangwa ngo baratangaye kandi ngo bose baratangara bahimbaza Imana baravuga bati bene ibi ntabwo twigeze kubibona urumva n'ubundi urumva nyine nubwo igitangaza kibaye hano biri ukuntu bitubwiye ngo bahimbaje Imana nubwo bavuga ngo Imana ishimwe Imana ikoze igitangaza ntabwo bashimye Yesu urebye baramuva ngo bahimbaze Imana ngo Imana turayihimbaje rwose hari ikintu gikomeye hano ngo baravuga ngo bindi bintu twigeze tubibona urumva aho kujya ngo bavuga ati turashima
imana turashima Yesu ko zigitangaza mu byo ko ni Yesu ni imana turabibonye baba ngo umva ngo imana ihimbazwe wewe mu bibintu twize tubibona urumva bese mu yandi magambo nta kantu bakoze kagaragaza ko nubundi Yesu ari ukuntu bamwemeye hari ukuntu hari igihindutse hari ukuntu babonye ko adasanzwe ntacyo babivuzeho nta comment bashyize kuri Yesu mbo gushima imana ni byiza n'ubundi imana se n'ubundi Yesu ni imana ariko berekana ko yagifuta umutima n'ubundi utemera Yesu kuko nta kintu kigaragaza ko bavuze bati mva ibintu tubwiye turanabyumvise turanabyemeye kuko ugifuta ububasha kuko wari umuntu ibyaha ndetse tubonye kuko zi igitangaza cyakorwa n'imana yonyine bavuga ati mva turakwereye Yesu turakuyobotse tuvuye mu byo twarimo byo kujya impaka kuri wowe no kugupinga ngo bavuge bati turumva hari ikintu gihindutse muri twebwe kuko twakubona reka da ngo nuko ngo bahimbaza imana baravuga ngo yembe ngo bene ibi ngo ntabwo twize kubibona urumva mbese bivugiye ibintu n'ubundi bigaragaza ko mbese aho ngaho nta muntu wakoze ikintu gikomeye ndavuga nshobora kuvuga ko mbese muri bo babonaga ko mbese mu by'ukuri muri bo aho ngaho nta ubwo ndashaka kuvuga Yesu bafashe Yesu nk'aho nta kintu akoze mu by'ukuri bati imana ihimbazwe ati ibi ntabwo twe tubibona rwose mbese Yesu baramwinyura urumva ariko nta kintu bitwaye byose icyo kirema cyarabahagurukanye Yesu agitegetse ngo gihaguruke kibyuke kibagira imbere kigenda nk'uko kirasohoka uyu mwanya rero ndagira ngo kwizera kwacu kwizera kw'abantu mu ijambo ry'Imana muri aka kanya kugira aho kuva naho kugera Yesu yababwiye ati ese igikomeye ni ikihe nuko navuze ngo mbabarire ibyaha ikirema cyangwa igikomeye ni uko nabiri ikirema ngo gihaguruke Yesu akabafashije ati kwizera kwawe ndabona ari guke ibyo navuze mu magambo yawe ntimwabyemera ko ntongeye gushyira mu bikorwa ikintu noneho ndebe kuko icyo muri bubona n'amaso yanyu iki gitangaza n'icyo muri bubona ko gikomeye ariko mu by'ukuri buriya ku mana gikomeye nuko umuntu yakizwa ibyaha nuko umuntu yabarirwa ibyaha buriya igitangaza gikomeye tujya tubona muri iyi si ni igihe umuntu yakiriye Yesu mu bugingo bwe akihana ibyaha bye byose agakizwa buriya nicyo gitangaza kiruta ibindi byose gukizwa k'umuntu biruta kubakirwa inzu biruta kugura imodoka biruta kubona amafaranga menshi burya igitangaza cya mbere muri iyi si umuntu akwiye kwishimira ni uguhinduka umwana w'imana kubwo kwizera Yesu ubwo rero Yesu igitangaza yakoze cya mbere kuri iki kirema ntabwo ari ukugihagurutsa ahubwo yabanje kubabarira iki kirema ibyaha amaze gukibabarira ibyaha nibwo nyuma kibwiye ngo gihaguruke kibyuke kikorere uburiri bwacyo kigende urumva ko mu by'ukuri ku mana igikomeye ni uko umuntu yabarirwa ibyaha nacyo cy'ingenzi noneho guhaguruka umuntu yari ikirema akaba muzima nako ni igitangaza gikomeye birumvikana ariko burya ntikiruta kubabarirwa ibyaha mu buryo bw'imana noneho mu buryo bwa kimuntu rero twebwe tuba dushaka ibintu tubonesha amaso rero mpamvu Yesu yababwiye ati ese igikomeye ni ikihe ni ukubabarirwa ibyaha cyangwa se ni uko ikirema cyahaguruka kikagenda ariko Yesu yaravuze ko imitima yabo bari bavuga bati igikomeye ni uko twabona hagurutse iki kirema kigahaguruka kikagenda Yesu arateka rero mbikore kuko ni ibyo mubona ko bikomeye nabyo ngiye kubikora ati ikirema byuka sha byuka haguruka hanyuma ikore ubundi bwawe bigende ikirema kuko Yesu akibivuga kirabyuka kikora uburiri bwacyo kiragenda urumva ko Yesu ntacyo atakoze kugira ngo abantu babashe kumwemera kubabarira ibyaha yarabikoze ikirema kirababarirwa ntibabyemera ariko none hagurishije ikirema cyaguze kigiye nabwo basigaye bavuga bati mva ntitwize tubona ibi bintu mbese ngo baratangaye mbese kuri bo icyabaye ni ugutangara mbese bati habaye ibintu tutigeze tubona kuva kera kose aho kuvuga bati muri twe burya harimo imana bo bayavuze nk'ibintu ahubwo ngo bidasanzwe babonye uwo munsi gusa habayeho gutangara mbese bantu b'imana ndagira ngo rwose iri jambo cyangwa ngo muryumve hari igihe imana ukora imirimo n'ibitangaza abantu bakayifata nk'aho mbese bagatangara gusa
bagatangira gutangazwa n'ibyo babonye ariko ntibahinduke. Yesu abariye ikirema ibyaha anagihagurukije kiragiye, abantu bo baratangara gusa ngo bavuga ngo ntibwize abandi ibintu bibaze nk'ibyo ngibyo gusa. Ndumva batangiye gutangara gusa gutangazwa n'ibyo babonye gusa, nicyo batangiye uwo munsi. Aho kugira ngo batane Yesu mu bugingo bwabo, batangiye ko mu by'ukuri batangajwe n'ibintu babonye batigeze babona. Nawe munyumvire, ndagira ngo mbese bene Data mwumvirira muri Imana, mwe kujya mugabo cyane gutangazwa n'imirimo y'Imana gusa, ahubwo mujye muhinduka, mujye mufata icyemezo cyo kwegera Yesu mu bugingo bwanyu. Igihe Yesu abakoreye imirimo n'ibitangaza, mujye mufata icyemezo cyo kuyoboka Yesu no kumwumvira. Igihe Yesu abakoreye igitangaza, mwe kujya mutangazwa gusa n'ibitangaza, ngo mube mutangaje n'ibintu mubonye ngo bidasanzwe, ahubwo ibyo mubonye bidasanzwe bijye bituma murushaho kwegera Yesu no kumwakira mu bugingo bwanyu, no kumwimika, no kumureka abayobore mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Tujye gusenga Imana. Mwami Yesu, wakoze imirimo hano ibiri ikomeye, wabariye ikirema ibyaha byacyo, abantu ndetse baragupinga, ukurigezaho n'uhagurutse ikirema kirahaguruka kandi kiragenda bakibona n'amaso yabo, aho kugira ngo bafate umwanzuro wo kugira ngo bakwakire mu bugingo bwabo, banakuyoboke, bagukurikire, bamenye ko muri bo harimo Imana yihinduye umuntu, ikaba iri hagati muri bo. Ayo mahirwe bayaprofite, bayifashishe, barushaho kukwegera no kurushaho kugukurikira. Ahubwo ngo icyo batangiye ni uko ngo batangaye, mbese tubonye ibintu turize tubona mbere hose, mbese batangiye gutangazwa n'ibyo babonye gusa. Imana, ndagusabye kugira ngo abawumvira ijambo ryawe be kujya batangazwa gusa n'imirimo yawe, be kujya batangara gusa, ahubwo ibyo babonye by'imirimo yawe ikomeye ukoze bijye biba gusunikiraho, ahubwo barusheho kukwizera, barusheho kukwemera, abatagufite bakwakire mu bugingo bwabo, abakwakire barusheho kukumvira no kukubaha, be gutangira gusa gutangazwa n'imirimo yawe. Gutangara gusa ntibihagije, kuko Yesu ukora imirimo n'ibitangaza, bigatangaza abantu, abantu bagatangara. Abantu benshi bakoreye imirimo n'ibitangaza mu buzima bwabo, hari abantu benshi wakoreye ibitangaza mu buzima bwabo, hari abantu benshi batangazwa n'imirimo yawe. Ariko ndagira ngo Mwami Yesu, uko gutangazwa n'imirimo yawe kubasukire kukubaha no kukwakira mu bugingo bwabo, no kugira ngo buri munsi bagende bakwiyumvamo kandi bagukurikire igihe cyose, mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu, amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.